Nongeye kubifuriza ibihe byiza abakunzi b'iyi channel. Uyu munsi nabateguriye kubagezaho inkomoko y'insigamugani "Yarumye gihwa". Uyu mugani baca ngo "Yarumye gihwa" bawuca iyo babajije umuntu ikintu iki n'iki agaceceka, cyangwa se iyo babonye ababara ariko agashinyiriza ntatake, nibwo bagira bati "Yarumye gihwa". Wakomotse kuri Gihwa wari umutware w'Ikibari mu Ruhengeri n'ahandi byegeranye ahahinga mu mwaka w'500. Iki gihe Abakongo bari bamaze kwica Ndahiro Cyamatare, Gihwa yigaruriye utwo turere, aca iteka ry'uko nta muntu uzongera kugurana imyaka mu Kibari. Ubwo yavugaga uturere tw'u Rwanda tutahingaga amashaza, nk'Ubuganza, Ubwanacyambwe, Amayaga, Induga ndetse n'ahandi, dore ko guhinga amashaza byakwiriye mu Rwanda hose vuba aha. Ubundi bahingaga amasaka, yakwera bakajya kuyagurana amashaza mu Nkiga. Ubwo rero Gihwa amaze guca iteka, abwira Abanyakibari ati: "Uwo muzabona azanye amasaka kugurana amashaza, mujye muyamwambura, mumureke yigendere, ariko ntimukagire icyo mumutwara. Icyakora nabateraho amahane, mujye mumunzanira murume." Uyu Gihwa ngo yari umuhanga cyane mu kurumana. Kuva ubwo uwo babonanye amasaka bakayamwambura, yatera amahane bakamujyana kwa Gihwa akamushinga amenyo. Biba akamenyero, uwo babonye bakamwambura, unaniranye bakamwegereza Gihwa akamushishimura, akagenda avirirana, yahura n'abandi baje kugurana bagakimirana ubutareba inyuma. Mu gitondo abo mu turere twose baba bamaze kumenya ko Gihwa yaciye iteka. Bacukira aho, ntibongera gukinisha kujya mu Kibari. Ubwo mu Bwanacyambwe muri Kigali, ahitwa mu Busasanzobe, hagatura umugabo witwa Rubango. Yari yarabyirukiye mu bushumba, akaba umuhanga kabuhariwe mu gukura inyana amahembe. Rimwe rero yicarana n'abandi mu mpinga ya Kigali, baraganira bagera aho bavuga ko batakibona aho bagurana amashaza. Batekereza iteka rya Gihwa. Rubango abwira bagenzi be ati: "Nimutoranye abantu babiri b'intwari tuzajyane kugurana amashaza mu Kibari, maze nzarebane n'uwo muntu wigize ishyano." Batoranya abantu, bucya bikorera amasaka baboneza iyo mu Kibari. Rubango uwo yari afite inshuti nyinshi banywanye, mu mayira bakagenda nijoro, bwajya gucya bakaba bageze mu rugo rwa mushuti we, bakaryama bakirirwa aho. Begereje mu Kibari, Rubango abwira bagenzi be ati: "Noneho tuze kugenda mu kirengarenga, nibigera mu mataha y'inka tube tugeze kwa Gihwa, kuko nta handi nzaguranira." Begereje ku kirengarenga bashyira nzira, inka zigiye gukamwa baba basesekaye kwa Gihwa mu muharuro. Rubango akaba yitwaje inkoni y'indiga, ayambaye mu kizigira cye. Bageze ku irembo ati: "Yemwe abo kwa Gihwa, nimugire umwami." Abari hafi barikiriza. Rubango ati: "Nta mashaza mwagira ngo mutuguranire amasaka?" Abandi bumvise iyo mvugo baratangara bati: "Uwo muntu ushirika ubwoba bingana bityo aturutse he?" Ati: "Ndaturuka i Bwanacyambwe." Bose barashika, baza kumureba, baramwegera bati: "Uravuga amaki?" Rubango nawe ati: "Ndashaka ko munguranira amashaza, mfite amasaka." Baramureba barumirwa, basubira mu rugo babibwira Gihwa. Bamaze kugenda, Rubango abwira bagenzi be ati: "Mureke abe ari njye ujyayo njyenyine, namwe mukenyere mwitegure tuze kubasiga." Nuko Rubango ajya mu rugo. Agezeyo Gihwa aramubaza ati: "Urashaka iki?" Rubango aramuninira. Gihwa ararubira ati: "Nimumunyegereze nkwereke." Baramufata bamukubita inshyi. Bamukweshebana. Rubango aranuma ntiyakoma. Bamwegereza Gihwa, amushinga amenyo ku mukamba w'inda, Rubango arashinyiriza ntiyataka. Abari aho bati: "Ohora gato urashyira uhebebe." Nuko Rubango akora aho bwabaga, ni umuntu rero wari waramenyereye gukura inyana amahembe. Uko Gihwa yakamushinze amenyo ku mukamba w'inda, undi ayamushinga mu ngusho, ubwo ndavuga ku gakanu. Gihwa aranegekara cyane, acura umuborogo, abe bagakeka ko Rubango ari we utaka kuko hatabonaga. Rubango akura indiga aramusogota, amuvaho afumyamo ayirukanka, bagenzi be bamwoma mu nyuma nabo barashwekura. Abo kwa Gihwa bahugira kumwunamira, bavuza induru ikwira ikibari bati: "Umuhashyi arumye Gihwa none arapfuye." Bararirara bucya bahamba. Kuva ubwo rubanda babigira urwenya, uwo babajije ikintu agaceceka bati: "Yarumye Gihwa." Bigana uko Rubango yashinyirije ashira aho gutaka akumiriza, kugeza arumye Gihwa akamuhwanya. Ngayo nguko ibyo insigamigani yo kuruma Gihwa n'aho yakomotse.